Mbasha no kubaho. My mother, Naho mama wanjye, Joyce Gomora, Joyce Gomora, uma wafundisa ubaba yigishije papa wanjye kuba umuntu wiyubashye, w'umunyacyubahiro, gukunda umuryango no gushyira famille imbere. Mtshele Joe. Uyu yatangiye kwibuka, mbwira Joe. Ululungi. Ndagira ngo urebe rya joro wa mugabo yapfiriye hano. Badusubije inyuma umunsi Jonas Gomora bucya apfa. Wibuke yari yaraye apfumbaswe na Joyce. Joyce yatangiye kubyibuka, yaramubwiye ngo: "Uribuka umugore bita Rungi?" Ndagira ngo urebe filime witunze. Buri buke Jonas apfa iryo joro, umugore we Joyce yaramubwiye ngo: "Uribuka umugore bita Rungi?" Labantu. Rungi ninde? Ni wa munsi Jonas akomangirwa n'umugore atazi. Deni. Ahari menya nayobye, ni umugore bahuye rimwe. Unje nje nje. Uzi impamvu urwaye sida, uryamye muri buno buriri? Ni ukubera uwo mukobwa mwahuye bita Rungi. Yewe. Wa munsi unkubita ukamfata ku ngufu. Ala nazo zonke ifetshana lezi ahlangana nazo, uzonikeza mina i-HIV. Nahise nibuka umukobwa twahuriye muri gereza bitaga Rungi, wambwiye ngo ikigabo cyanjye cyancaga inyuma kugeza ubwo ikigabo cyanjye kinyanduje sida. Nimba mubyibuka, umunsi bafunga uno mugore Joyce ari muri gereza, yahuriyemo n'umugore. Umugore aramubwira ati: "Umugabo wanjye n'umwana mubi, yanciye inyuma agera n'aho agenda anzanira sida." Lungi ngifuna Byahise bituma njya kureba uwo mugore twafunganywe witwa Rungi. lelo myeni wami. Ndamusaba ngiye kukwishyura, hari agaserivisi nkeneye, ugenda unyanduriza umugabo wanjye sida. Mama we, buriya umugore warakaye ngo na Satani aramanuka akiga uburyo ubundi ubugome ngo bukorwa. Jonas yafashe umugore we ku ngufu, arangije aramukubita. Umugore yabyutse ajya gushaka inshuti ye bafunganywe irwaye sida, arayibwira ngo: "Ndagira ngo ngutege umugabo wanjye, ugende umunyandurize sida." Hey! HIV. Wa mugore, Nyagasani! Ngifuna ukuthi lo mhobholo wakhe Ndagira ngo ririya rari rye afite ryo kuryamana n'abantu bose abonye, onke amantombazane la ngaphandle, ndetse no kuryamana n'abantu atazi, yokufa kwakhe. aba ari nacyo kintu kizamwiyicira. He! Wumve, baranamwishyuye. Uyu mugore niwe wanduje umugabo we sida, uyu mugore niwe wiciye umugabo we. He! Abagore banyu narababwiye ngo bazabirangiriza. Jonas yumvaga ibikorwa byose yakoze bitazagira ingaruka. Yenzi kade kudlala. Muri iyi minsi nari naraguteze umuhungu wanjye Menzi akagufa.